ese reka musubize inyuma gato ya harano bivuze ko mwigeze kuganiriza abana ku ijambo ry'ubusugi nukuri wenda si mu mujye gusa wenda no mu byaro wenda uzabisangayo nukomeza gukora ubwo bushakashatsi ariko se ubona bipfira hehe birasi ku babyeyi bataganiriza abana giye ni ku babyeyi bataganiriza abana ntabwo haba igihe cy'umubyeyi kwisanzurana n'umwana amubwira ibyo bintu byangombwa bisa nkaho buri wese yabimenye mu buryo bwa kimeza ariko ni byiza ko haba kubiganira no kubivuga no kuvuga impamvu zabyo Umwami Yesu aravuga ati ni ngerembo umuntu niyinjira muri nge azakizwa azinjira asohoke kandi azabona urwuri umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba kwica no kurimbura ariko ngeweho nazanwe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse zibone bwinshi ubugingo busendereye mu muryango ni ikiganiro cy'umuryango n'ubujyanama n'isanamitima mutegurirwa n'itorero Presbyterian mu Rwanda Paroisse Kiyovu mukakigezwaho na Nyirarukundo Violette. Iki kiganiro tugikurikira kuri channel ya YouTube ya EPR Kiyovu TV. Ukeneye inama cyangwa ubundi bufasha wahamagara Nyirarukundo Violette kuri telefone igendanwa ya 0788 50 77 82. Nugera kuri channel yacu ya YouTube EPR Kiyovu TV ntiwibagirwe gukora subscribe, like, share ndetse na comment. Imana ibahe umugisha mwese. Twongere tubasuhuze tubifurize ibihe byiza tubifurize kugubwa neza aho muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu cy'u Rwanda by'umwihariko ndetse no hanze yacyo turabizi ko mudukurikira muri benshi niyo mpamvu naka kanya tubifurije umugisha ndetse no guhirwa n'Imana uyu ni wa mwanya rero mwiza w'ikiganiro cy'umuryango tuba turi kumwe n'umutumirwa wacu mumaze kumenyera witanga rwose akaduha umwanya we kugira ngo atugezeho byiza kandi byubaka umuryango rero nkuko maze kumenyera ngende wa Isabella Flor ubushize twaganiriye ku byiciro umubyeyi yarera mu mwana aho twagarukiye murahazi nawe utarakireba wasubira inyuma kuri channel yacu ukakireba ndetse kandi reka twibutse gukora subscribe kugira ngo ibyiza bitazajya bigucika ukore like ndetse uduhe n'igitekerezo cyangwa se comment rero umubyeyi wacu reka duhe ikaze hanyuma kandi utangire utwibwira nkuko bisanzwe utubwire nyine cyangwa se uduhishurire n'agaseke waje dupfundikira uyu munsi ikaze urakoze cyane Flora nitwa Nyirarukundo Violette mwene data nkaba nkora umurimo w'ubujyanama bushingiye kuri Bibiliya ariko mbere na mbere ndacyabifuriza umwaka muhire urakoze cyane rwose ndasaba Imana kugira ngo uyu mwaka uzatubere umwaka wo gutabarwa n'Uwiteka no guhumurizwa nawe kandi mu bibazo byose duhura nabyo n'inzitane zugarije iyi si amen amen ya uko bivuze rero uyu munsi turakomeza n'ubundi nk'uko mu bihe bitambutse twakomeje kuvuganira ku imwe mu nkingi zikomeye zuba ku muryango ari izere yerekeranye n'urubyaro ubushize twaganiraga ku bana bari mu cyiciro cy'inshuke bariya bajya mu mashuri twita ay'ibiburamwaka uyu munsi nyuma yo kureba inshuke twagiye tureba n'icyiciro cy'abana bari mu mashuri abanza mbese nko guhera ku myaka itandatu kugeza ku myaka 11-12 uyu munsi rero turakomerezaho tureba abana guhera ku myaka 12-13 kugeza kuri 18 abana bari mu cyiciro twita ingimbi iyo usomye muri Bibiliya nubwo hatarimo amakuru menshi y'abana mbese b'ibyo byiciro ariko hari abo avugwamo kandi ugasanga barakoze ibintu by'ubutwari ugasanga bafite ubuhamya buzima
bigaragara ko rwose muri gahunda y'Imana yo gucungura umuntu abo bana bafite uruhari runini. Haraho dusanga nko mu gitabo cy'itangiriro mu by'ukuri ntabwo batubwira nk'imyaka Isaka yari afite igihe ise Aburahamu amushorera agiye kumutambira Imana. Cyakora ashobora kuba yari muri iki kigero kubera ko yashoboye kwikorera n'inkwi akagenda zitwarira akikorera inkwi bagiye gukoresha bamutamba. Uwo tubona bavuze imyaka ye ni Yosefu. Nanone mu gitabo cy'itangiriro batubwiye ko yari afite imyaka 17 ubwo yari umushumba aragira intama z'iwabo, ariko akajya anarota za nzozi z'ubuhanuzi zanatumye bene se bamwanga. Baramwanze bamuhora yuko ise yamutoneshaga, bamwanze bamuhora yuko yajyaga mbese abwira se ibibi bakora iyo babaga bari iyo ngiyo mu gasozi. Undi wenda tubona nawe mu cyiciro cy'ubwana bwe wenda n'ubugimbi ni Mose bamuvuga ari umwana, ariko bavuga mushikiwe. Mushikiwe igihe nyina yigiraga inama zo kuboha agatebo kubushishi ngo amushyire mu mazi arebe ko umwana yarokoka mu gihe abana b'abahungu b'abaheburayo bicwaga, hari mushiki we wagiye kurinda umusaza we. Ndetse abonye umukobwa wa Farawo wamukunze yihutira kujya kumubwira ngo reka ngushakire umurera amushyira nyina. Bivuga ngo uyu mwana w'umukobwa nawe agomba kuba nkeka ko yari mu gihe muri icyo kigero cy'ubugimbi. Undi nanone tubona batubwira cyane ni Dawidi. Muri kiriya gitabo cya Samweli bakunze kuvuga amateka ya Dawidi. Ntekereza ko ndetse yasutsweho amavuta akiri ingimbi. Kubera iki? Igihe umuhanuzi yageraga iwabo, ise yazajya abandi bahungu bose yumva ari bo babereye kuba abami, ntiyigera aza na Dawidi. Ahubwo akabona ngo ni umwana, bavugaga ko ngo ari umwana w'ikiyobe ngo unejeje wibera iyo ngiye w'umushumba uri mu ntama. Mu gihe ise yabonaga atabereye ubwami na gatoya, ariko Imana yo yari yaramaze kumurobanura. Nanone mu isezerano rishya mu ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka nk'igice cya kabiri ku murongo wa 41 batubwira kugeza 51 batubwira inkuru ya Yesu ku myaka 12 uko yasigaye i Yerusalemu yicaranye ngo n'abigishwa ababaza ibi abigisha ababaza ibibazo bikomeye bitangaza bamwumvaga bumva n'ibisubizo ajya abaha, mbese bose batangazwa n'ubwenge bwe. Imyaka y'ubugimbi urebye ni imyaka abana basaba nk'abari hagati na hagati, ntabwo baba bakiri abana bato baba banakuze, ntabwo bakuze ngo ubite ngo ni abantu bakuru. Ujye ubibona nk'iyo hari n'iminsi mikuru basa nk'ababuze aho bicazwa. Hari abashaka kuberekeza mu bana bo batabishaka, kandi tubashyire se hariya mu bantu bakuru, mbese ugasanga basa nk'aho nta mwanya bafite, cyangwa se kujya kubashakira nk'umwambaro, kubagurira umwambaro nabyo bijya bigorana cyane, kuko ntumenye icyiciro ushakiramo, ni mu bana, ni mu bakuru. Noneho byakubitiraho n'uko wenda ibyo bo bashaka kwambara atari byo umubyeyi ashaka kubagurira, nabyo bikaba byakurura
ikintu cy'ubushyamirane hagati y'ingimbi n'umubyeyi. Abana b'iki kigero hari byinshi bihinduka ku mubiri wabo bikabatera urujijo, cyane cyane iyo batabonye ubategura hakiri kare ngo babwire mbese ibibategereje. Muri aka kanya wenda reka twibande ku cyiciro cy'abana b'abakobwa, kuko hari iby'umwihariko bibaranga. Abana b'abakobwa usanga batangira kuzana utuntu tw'utuyuzi mu gatuza, ukabona barashaka kuduhisha. Bagaheta ibitugu, bakagenda bahesa ibitugu, noneho no gukina kwabo ukabona birababangamiye, kubera ko sinzi niba ubizi ariko nk'iyo bakina hakagira ukubitaho inkokora, ni nko kutoneka ikibyimba. Umubiri rero wabo wose utangira gusa nk'ufashe iforomo y'umukobwa w'inkumi, agasa mbese usa nk'utangira gutegurira umwana kuzashobora gusohoza neza inshingano z'umubyeyi. Usanga akenshi abakobwa mu nda haba hatoya, ariko hepfo hagatangira kugara ku buryo ari nko gutegura ko mu gihe gikwiriye uruhinja ruzabonaho rwicara. Batangira kandi kubona bamera utwoya batari basanganywe, ukabona barakora byose ngo hatagira ubabona bambaye ubusa, bakagira amasoni cyane. Hari n'abatangira kuzana utuntu tw'uduheri mu maso bikababangamira, ukabona bashaka ko gukora byose kugira ngo ibyo biheri bikire. Aha rero ababyeyi basabwa rwose kugisha inama abaganga ku miti wenda bakoresha kugira ngo ibyo biheri bikire, kubera ko hari abana bashaka kubikanda byanakira bigasiga inkovu, ariko ubundi nta nubwo ari byiza. Uzi ko utuntu twose twerekeranye no mu maso burya hagomba kwitonderwa, kubera ko mbese bishobora kubakururira uburwayi. Buriya hariya mu maso ibikomere byaho ni bibi cyane, bishobora no kugeza abantu ku rupfu. Ni byiza rero ko babyitondera. Ikindi gikunze gutungura abana b'abakobwa bo muri icyo kigero ni imihango bajyamo ya buri kwezi. Muri iki gihe usanga abana basigaye bajya ndetse mu mihango hakiri kare, ukabona hari abana ndetse b'imyaka 10, 11, 12 batangiye kujya mu mihango. Bivuga ngo ababyeyi bakwiriye gutangira kwigisha abana babo hakiri kare, bakababwira iby'imihindukire y'imibiri yabo kugira ngo batazatungurwa. Kujya mu mihango biba byerekana ko hatabaye kwirinda mu myitwarire, umwana w'umukobwa ashobora rwose gusama. Hari ababyeyi benshi bahuye n'izo ngorane, ugasanga bararera umwuzukuru bakirerana nyina w'umwana, kuko yabyawe n'umwana utari wakura. Ababyeyi rero rwose bafite inshingano zo gukurikirana umwana, bakamenya ibyo byose iyo mpindukire yose iri mu mubiri we, ariko bakamubonera n'ibikoresho, cyane cyane ibikoresho by'isuku, kugira ngo babeho batekanye bafite umudendezo, bazi yuko ibyo ari byo byose biteguye. Haba igihe bashobora kugira impanuka bakiyanduza, cyangwa aho bari bicaye bakahanduza, abandi bakabakwena, bikabatera igikomere. Bibatera igikomere rwose.
ubwo rero gukora byose kugira ngo abana bata intambara ziri mu mubiri wabo bazirwane neza kandi baneshe nuko babona ibikoresho bya ngombwa. Aha ngaha wenda naboneraho no kubwira abarimu, hari abarimu bakunze kubwira abana b'abakobwa b'icyo kigero akamutungura ngo jya ku kibaho akabona umwana arajijinganya akaba yanabimuhanira akamuhatiriza burya abafite ikibazo akavuga ati none najya ku kibaho kandi wenda niyandushe. Rero ni byiza ko abarimu nabo bamenya kwitondera icyo kigero kugira ngo badatera abana ipfunwe no gutuma abandi babakwena bikabakomeretsa. Nabunganizi b'ababyeyi rega cyane kandi ba hafi cyane nabo bakwiye kurebera aba babyeyi muri wa mwanya badahari rwose. Tujye tunazirikane rega ko abarimu bajijutse ibi byose babizi kurenza ababyeyi bamwe na bamwe. Ntako akundi tujya duhati ibibazo ababyeyi kuki utaganiriza umwana ari na mubyeyi udafite bwa bumenyi ahubwo uruhare runini wa mugani ndumva rw'abarimu. Yego rwose sinabarimu bo ku ishuri gusa burya n'inshingano z'abarezi bose ni ukuvuga ari abo mu muryango mugari nk'ujijutse ari mu muryango ashobora kwicaranya gufata abana b'abakobwa akabicaza akabaganiriza kuri ibyo ngibyo ari mukuru wabo cyangwa nyirasenge cyangwa sundi ariko no kwitorero uzi ko turera abana bariya baza mu ishuri ry'icyumweru baba bakwiriye kwigishwa ijambo ry'Imana ariko n'ibyerekeranye n'imibereho yabo by'ubuzima busanzwe ko ntabwo biba bigomba gutandukana. Rero nk'uko nakomeje kubivuga ababyeyi bafite abana b'abakobwa b'iki kigero bakeneye kubaba hafi bakabumva kugira ngo bamenye ibibazo bahanganye nabyo. Hari igihe umwana atiyakira ibyo birimo kumubaho bigasa nk'ibimuhungabanije agasa nk'utiyakiriye. Ni byiza rero ko umubyeyi amwumva, umubyeyi amushyigikira, umubyeyi amwereka ko ari ibisanzwe, umubyeyi amwigisha kwishimira umubiri we nuko ateye n'ibyo bimubaho akamwereka yuko ari iby'Imana yateganije. Aba bana kandi uzi ko batangira kwireba cyane mu ndorerwamo kwisiga utuntu n'utundi. Ni byiza ko umubyeyi nabyo abikurikirana kuko iyo atabihawe n'umubyeyi hari abashobora kumushuka bakabimushukisha ku ruhande kuko abikeneye mbese bakaba bamujyana mu ngeso mbi cyane rwose. Uzabibona abana b'iki kigero basa nk'abafite abo bita beza bashaka gusa nabo mbese ukabona ntabwo bishimiye wenda mu maso habo ntibishimiye uko umubiri wabo uteye ukabona barashaka mbese kwihindura ngo base n'ababandi. Kandi wavuze batangira kuzana uduheri mu maso akavuga akumva biramubangamiye navuga ati ngiye kuki ntasanga nk'akanaka akaba ariho wa mugana ajya gushaka bya ibyo kwisiga nk'amavuta ugasanga bimuhinduye nabi kandi yari afite uruhu rwiza agashaka kwitukuza bikaba byamugiraho ingaruka. Ikindi bashaka gutera nk'abandi wenda agashaka kugira mu nda hatoya ku buryo hari abana b'abakobwa bareka no kurya ngo bakiyicisha inzara ngo kugira ngo bananuke. Iriya nabyo ni ibintu kandi ari igihe bakeneye gukura umubiri ukeneye intungamubiri zihagije ugasanga umwana agiye gusa n'urwaye indwara ziterwa n'imirire mibi ngo nuko ashaka kugira mu nda hatoya.
rero ni byiza ko ababyeyi bamenye izo ntambara zose abana bahanganye nazo zo kugira ngo biyakire erega baba nkuko twabivuze bari hagati na hagati baba batari bashimangira karango kabo mu byukuri baba bahanganye n'icyo kintu cyo kugira ngo bagire ishusho isura runaka kandi bishimiye ni byiza rero ko abana bamenya yuko bari mu ishusho y'Imana kandi ko Imana ibishimiye uko bameze kose ko ari Imana yabigenye ikindi uzabona ko abakobwa b'iki kigero bashaka kurangamirwa yatambutse wenda hari nka kagurupe k'abahungu b'ikigero cye bari hariya yishimira nko guhindukira akabona bose bamukurikije ijisho ibyo nabyo ni ibisanzwe ariko tumenye ko hari ibirura birekereje hari abagabo n'abasore basanzwe mu ngeso y'ubusambanyi bityo bagashuka abana b'abakobwa bari muri iki kigero babashukisha twa tuntu dutandukanye bashaka ubu ngubu noneho byageze no kuri telefone ukabona umwana ntiwamuguriye telefone ariko arayifite ni byiza rwose kubaza ukamenya aho ibyo bintu biturutse cyangwa ugasanga barabaha za lift hari abashoferi wenda bafite amamodoka cyangwa kuri moto bamutwara ngo amujyanye ku ishuri ugasanga birangije bamwononye twigeze kubaza abana njya mbyibuka b'urubyiruko tubabaza ngo badusobanurire ijambo ryitwa ubusugi icyo ari cyo twatangajwe nuko nta mwana washoboye kubidusobanurira hano mu mujyi bivuga ngo ni ijambo ritagivugwa ni ijambo ritakizwi ni ijambo ritakigira igisobanuro rero muri Bibiliya iyo dusomye dusanga umwana w'umukobwa yarigishwaga kuva ari mutoya ikintu cyitwa gukomeza ubusugi bwe kuko iyo yashyingirwaga umaze umugabo ngo agasanga atari isugi yashoboraga kumurega bakamuhanisha kumwicisha kumutera amabuye hagapfa ngo bavane ikizira mu bwoko bwa Isirayeli biri mu mategeko mu gutegeka kwa kabiri tubisanga mu Bibiliya baravugaga ngo ko ni ikizira ko yasambanira mu rugo rwa se nta byo kumusubiza iwabo cyabaga ari ikintu gikomeye kubera ko ngo iyo umugabo yavugaga ngo nasanze atari isugi ni iki bagombaga gutanga ibimenyetso iwabo w'umukobwa ibimenyetso by'uko ari isugi ko yamutwaye ari isugi basanga ibimenyetso bihari umugabo yagombaga kumugumana nta burenganzira bwo kumwirukana ya nubwo kuri iki gihe wenda nta wukicwa azira ko atari isugi ariko icyaha cy'ubusambanyi icyo kiracyari icyaha hari igihe abantu batekereza ku bwinshi bw'abanyabyaha butuma icyaha kitaba icyaha oya icyaha ni icyaha abana b'abakobwa ni byiza ko batozwa hakiri kare kurinda imbibi zabo ntihagire ubakoresha icyo badashaka bakamenya kuvuga bashimangiye ngo oya hatagira ujya kubaka bakaba no kugira gute oya ikaba oya byaragaragaye kandi ko mu bana b'abakobwa hari abashukika kubera n'ibibazo by'urungano niba harimo mubo bakundana abana bafite ingeso mbi bakabakururira mu matabi bakabakururira mu nzoga no mu biyobyabwenge ibyo biriho rwose ababyeyi bamenye ko biriho mu mashuri hirya no hino biravugwa bivuga ngo ni ngombwa ko ababyeyi bamenya inshuti z'abana babo
ese bitwara gute imyitwarire yabo imyitwarire yabo abanyarwanda turavuga ngo ihene mbi nta wizirikaho iyo rero umenye yuko umwana wawe atangiye gucudika n'uriya mwana wananiranye n'iki icyo gihe utesha hakiri kare amazi atari yarenga inkombe igihe cy'ubugimbi nk'uko twakomeje kubivuga kiragoranye gisa n'ubundi nk'igitunguye n'ubundi ababyeyi nabo bakabiberwa uko babyitwaramo umwana asa nk'aho abakuranye vuba bagashaka gukomeza kumufata nk'aho ari umwana kandi mu by'ukuri yarakuze ari ukumufasha ahubwo kwakira ibyo byose bigenda bihinduka muri we uko kuvumbuka umubiri we ugahinduka n'ibindi byose ni byiza ko ababyeyi bagira igihe cyo kubiganira n'abana babafitemo icyizere naho ubundi koko umubiri urabashuka erega iyo misemburo isa nk'ivumbutse sibyo isa nk'aho ibatera ikintu cya rufuruzi rubakururira kuba ikindi gitsina bityo batarebye neza wa mugani kujya kuryamana n'abo ngabo bikaba intambara y'umubiri uzabibona ko ari cyo gihe abana batangira gushaka uducuti hirya no hino ugasanga biteye ababyeyi impungenge wenda abatazi kubyifatamo neza ahubwo bagasa nk'ababakanira cyane bakababuza kugira aho bajya ugasanga urugo rubaye nka prizo nk'aho gufungira abana ntibabe bagifite umudendezo ntibabe bafite mbese gusanga urundi rungano no kwisanzura ikindi gishobora guha imiryango yacu gutuza no kumva itekanye ni ikintu cyo kwishingikiriza ku ijambo ry'Imana kuko iyo ntambara y'umubiri ifite imbaraga sibyo ariko ijambo ry'Imana ni intwaro ituma tunesha mu gihe cy'ibigeragezo twibuke uko Yesu yanesheje Satani yaramubwiraga ngo haranditswe ngo kumenya rero ibyanditswe byera bishobora gufasha abana kwirinda ni byiza ko abana bafata mu mutwe amagambo amasezerano y'Imana ijambo ry'Imana bityo bakagira muri bo ijambo rizima rishobora kubarinda mu gihe nk'icyo ngicyo intambara y'umubiri ntabwo yoroshye ntabwo yorohera ari abana b'ingimbi n'abakuru barabizi niyo mpamvu rero bakeneye gufatirwa hamwe ingamba zose n'ibyangombwa byose kugira ngo bashobore guhangana nayo Dawidi muri Zaburi ya 119 ku murongo wa 11 yabivuze neza ngo unabikije ijambo ryawe mu mutima wanjye ngo kugira ngo ntagucumuraho ijambo ry'Imana mu mitima yacu riraturinda iyo abana rero bacu batojwe gufata iryo jambo ry'Imana mu mutwe bakamenya icyo ribisobanuye rirabafasha rikabatabara mu gihe cya ngombwa ese reka musubize inyuma gatoya hari abantu bavuze mwigeze kuganiriza abana ku ijambo ry'ubusugi n'ukuri wenda si mu mujyi gusa wenda no mu byaro wenda uzabisangayo n'ukomeza gukora ubwo bushakashatsi ariko se ubona bipfira hehe buriya si ku babyeyi bataganiriza abana ni ku babyeyi bataganiriza abana ntabwo haba igihe cy'umubyeyi kwisanzurana n'umwana amubwira ibyo bintu bya ngombwa bisa nk'aho buri wese yabimenye mu buryo bwa kimeza ariko ni byiza ko haba kubiganira no kubivuga no kuvuga impamvu zabyo kuki ari ngombwa ubusugi icyiza cyabyo ni ikihe iki ijambo ry'Imana ribivugaho ni iki bityo abana bagasobanukirwa
ya mu kiganiro rero kizakurikira tuzakomeza tuvuga ku nubundi kubana b'ingimbi twibanda wenda kubana b'abahungu n'ibibaranga ariko turebere hamwe n'uburyo ki ababyeyi banoza umubano nabo bana b'ingimbi kuko akenshi usanga bahora basa nk'abahanganye batumvana umubyeyi ntiyumve umwana umwana ntiyumve umubyeyi urakoze cyane umubyeyi wacu rero ku kiganiro cyiza twari tugiranye dusoza mbarugira ikintu cyangwa sinama utanga ku babyeyi muri rusange nubwo utubwiye ko tuzabaganiraho mu kiganiro gikurikira ariko gira icyo ubabwira uhuje n'izi nama tumaze kumva zerekeye n'abangavu ima inama muri rusange yo guha ababyeyi wenda bafite abana b'abakobwa ni ukubatinyura kugira ngo bashobore kuvuga imbamutima zabo bavuga ibibabaho ariko ibyo ngibyo nk'uko twabibonye no mu biganiro byatambutse bitangirira mu bwana bwabo ntabwo umubyeyi azaba yarirengagije utubazo tw'umwana twatundi mutoya ngamufatirane nkagezemo noneho ngo nagire iyo myaka 14 15 aba ariho atangira kumubwira ngo icara tuganire iki umwana ahita avuga ati kabiri kangahe se tuganira kuko ye hari igihe yamukeneye akamubura ubwo rero ababyeyi babe habe ku buryo abana bababona ku buryo abana bashobora kubaganiriza babagira inshuti zabo bamenye yuko bashobora ari bo babashakira ibyiza kurenza abandi bose arakoze cyane rero umubyeyi reka twashimire mwese mwakomeje kudukurikira ariko nk'uko tumaze kumenyera cyangwa se kandi ni na ngombwa kujya gusenga kimura byose soza n'isengesho reka dusenge mana data turacyari imbere yawe kandi tugushima ibyo wadukoreye ni byinshi cyane kandi ibyo dukorera ni byinshi n'ibyo witeguye kudukorera ni byinshi reka dukomeze tukwerekeye imiryango yacu tukwereka abana barimo kuyikuriramo tukwinginga ngo ubahe gukura neza kandi bakurikiza gahunda yawe yose ubere maso urubyiruko rwacu hato satani atarwihererana akarwambika icyasha urakoze kutwumva tutiriwe tuvuga menshi ni mu izina rya Yesu tubisabye amen amen mukomeze mugubwe neza rero naho utaha mwari kumwe na Wesbera Flora. Umwami Yesu aravuga ati ni ngerembo umuntu ninjira muri nge azakizwa azinjira asohoke kandi azabona urwuri umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba kwica no kurimbura ariko ngeweho nazanwe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse zibone bwinshi ubugingo busendereye mu muryango ni ikiganiro cy'umuryango n'ubujyanama n'isanamitima mutegurirwa n'itorero Presbyterienne mu Rwanda Paroisse Kiyovu mukakigezwaho na Nyirarukundo Violette. Iki kiganiro tugikurikira kuri channel ya YouTube ya Eperi Kiyovu TV. Ukeneye inama cyangwa ubundi bufasha wahamagara Nyirarukundo Violette kuri telefone igendanwa ya 0788 50 77 82. Nugera kuri channel yacu ya YouTube Eperi Kiyovu TV ntiwibagirwe gukora subscribe, like, share ndetse na comment. Imana ibahe umugisha mwese.